kugira kumiga iyo mana imana itabura guseruka imana yumva masenge iyo mana iyo mana dusengira kumiga iyo mana dusengira kumiga iyo mana imana itabura guseruka imana yumva masenge Yo mana tu sangira kumbe Yo mana tu sangira kumbe Imani tabura kuseruka Imana yumba masenge Yo mana tu sangira Ari jiendo kwicara Jimirwana nyanye Ari jiendo kwicara Turaranguru dacara Amen, haleru, sengira kumeye Imani tabura kuseruka Imana yumba masenge Yumana dusengira kumeye Yumana we Yumana dusengira kumeye Imani tabura kuseruka Imana ikaze mu migano byanyu twize ko mumeze neza Kigali News 105 Big Town TV turabafatanya bikorwa turi imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba ikaze Benovia ikinyobwa ndagishaka nubwo nari umukri nubwo ndi umusilamu nakijijwe ariko numva ahantu hose ngikinyobwa runaka ngakigurira inshuti zanjye Benovica yagiye biranshimishije nibwo bwa mbere dukoranye ikiganiro kandi inshuti kuva na kera ariko naraguze narakubuze ariko ni big energy big town kuko na mugenzi wanjye ibintu bari umunezi ariko banza wivuge ni ngiye umuntu wari uzi ko afite ingunguru 180 z'amagambo ariko naje gusanga hari umuntu ufite ingunguru 199 ndavuga ati nzabigeraho ryari ndavuga ngo ya let no comments yo pepino vk fake of course king of us the ambassador of upcoming artist mtoto wa butamwana nyenda toka tv tutravoka buti nyiru bwite vinesh ni kurumba jike wando wavuzwe amujaye shuburaho hit yo terizuba nyiti nshuti yaba boss nyiti jwi ryaba diaspora nti ngejwi abandi ni kakajwi kwa pandemic in the city umwuzuko wa jama phones shop umwana umugore big energy the president big energy of course banyita cheketu ngo dukira n'abana ukina na banyina usura atandukanye mu bice bitandukanye usibanganya inkuta senye utanga isana mitima kwa ngo ramamagaye Kigali News bagari mutanye ndakwitabye turi kumwe n'umuvandimwe turi kumwe n'inshuti turi kumwe n'abajya batandukanye nkuko muri internet bagusura batandukanye umuvandimwe n'amagaho kera ariko yanyibukije umujama wanjye wa gitari ariko n'umujama kuri gitari ni mubi cyane ntabwo ari mu mutima ariko ni mubi tumanukire ahubwo Benovia araza kutubwira ngo wamuhaye ikaze gute kugira ngo umubere manager ariko umurinde bya birura yo kuri YouTube channel
Nanje,
ati papa wabyaye abahe mama kansubiza ati papa wabyaye yaragutaye nanjye nkanyikira kera cyane ukiri muto tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo amen ndabashimiye abakurikiranye Big Town ndabashimiye abakurikira Kigali News 5 n'iby'agaciro kandi shimire Benovia hari abantu babona Benovia bakumva ibyavuga bakurikira ibihangano byo kuri channel yarya itwayawe yitwa Benovia nubundi yego bakore subscribe ariko n'iby'agaciro uyu muvandimwe ucuranga neza cyane ukurikiranye amanota tumutumuca mu ndirimba tazi akazimanuka aba diaspora baba ndi banyama n'abanyarwanda mudafite ishari n'urwango mu mitima yanyu kubera imana kino kiganiro kiraza kujyaho numeroze mujye mumuhamagara bacurangire mujye mumuhamagara mumuremere mujye mumuhamagara mumureme mumufashe kuko aka kanya nonani Benovia wamuza ndagushimiye kandi ndasaba impinduka ku buzima bwe sindi imana ariko abadukurikira ntabwo ari ibigwari harimo ibigwari harimo n'abafite urukundo kuri sikirini nomero yo murazibona muzamuhamagare yajya bacuranya mu bukwe yajya atandukanye ni iwawe mu nzu yacurangira abana bagaseka umwana ahaza kigozi na nido agaseka ukabati fata ibihumbi ijana nawe genda wibereyo witeze imbere muvandimwe umeze neza cyane cyane amazina yawe amazina yanjye yakavukire ni Arinde Ntwari Eric ariko y'ubuhanzi ni Hero Eric YouTube channel cyane wagiye yandayifite nubwo itaratera imbere cyane yitwa Hero Eric n'ubundi bakore subscribe kandi uzamerike asante ubibutsa ko abana n'ubumuga bwo kutabona nagabona agakoni kawe kari kagakoni urike ninde agakoni kadene ngaka uyu bamwita Hero Eric Hero y'intwari Hero y'intwari Hero urumva mu mazina asanzwe ni Harinde Ntwari Harinde Ntwari yarari hinwe ubwo ni Hero agakoni ke agendana kandi ushimire n'abayobozi bita ku bantu bafite ubumuga bugiye butandukanye by'umwihariko leta yacu y'ubumwe nyarwanda dushimiye n'umusaza umuyobozi mukuru umuyobozi w'ikirenga Paul Kagame turacyenjoyinga aniveriseri bayi dawe umusa wifuze ko nkuhuza na Kayusi wahoze ari umutinganyi atingana abagabo bagenzi be ariko ubu yarahindutse yakira ungu umwami Yesu n'agakiza ariko mu basilamu tuba ngo yakiriye Allah subhanahu wa ta'ala yakira n'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam imana imuhe amahoro n'imigisha so by the way musaza wavuganye muno bumuga cyangwa wageze ku isi biranga bisa nkaho okay byaje nyikiriye umwana muto cyane naraca kenge ya rero bitewe n'ubushobozi bwo mu miryango no kuba wenda ababyeyi ba kera batari barabaye educated bituma rero umuntu atitabwaho ariko urumva yuko byaje nyikiri muto cyane ntaraca kenge tutarakira Kayusi umuntu ashobora kwibaza ngo ubayeho mu buhe buzima ya Hero Eric ndi umuhanzi ariko uniga nagiriwe ubuntu mvukira mu gihugu kirimo leta nziza itanga uburezi kuri bose rero kubera iyo leta yacu nziza nabashije kwiga niga mu kigo kiri special school kigisha abanyeshuri bafite ubumuga bwo kutabona aho narangije secondaire gerere i Rwamagana hanyuma kuri icyo kigo niho
niho nize amashuri abanza nayisumbuye mangirira ubuntu n'ubundi umugani imana uwo uzabawe cyangwa se icyo za yaha kandi ibikizi imbere yuko wowe unavuka ya rero nagize amahirwe muri uko kwiga kubona uburezi mpurirayo n'ubundi n'abavandimwe bari bazi ibyerekeranye no gucuranga gitari baranyigisha ari naho imana yanjye yakuriye nkiga ariko nkora n'umuziki ariko da producing rero nyuma yo gusoza secondary ubu ngubu ndi Nyagatare campus babyerekare baje turi ya niyo naje nturutse mu mujyati wa Nyagatare na masaha ari n'igice yaba igice n'ibihumbi bitanu magana ngahe bitanu magana atanu kuva yaguza gusubira ni icumi Kuberi mana,
Kese dutanga umunota umwe n'umuvandimwe nange bwa umutima wanje ndi umusilamu ubyo dusenga maraga ko abarakore basengama Mr. Kayus umutima wawe ubitekerejeho neza ndashaka umusengere kandi umwatu ikintu kiganira azagaruka tubwira ngo amatabya aya mavuta twagiye hari umurongo muri bibiri yuvuga ngo kugurukunda imana akunze abari mu isi byatumye itanga umwana wawe w'ikinege bishatse kuba ego atarimbuka ahubwo ubugingo buhoraho bishatse kuvuga ngo uyu mwana w'umusore niba ari umusore sinzi niba ari umugabo ntabwo mbizi ariko ndagira ngo ari imbere shaza imana ibishaka azaza ubwo ni umusore okay reka duce bugufi gitari reka tuyigufashe n'ubushya bugufi hano ku isima ni isima nziza cyane nta kibazo tumifashe fukama n'ubundi ntacyo bitwaye data twese wo mu ijuru nkweretse umugaragu wawe nkweretse umwana w'imana wawe kugira ngo bikunde umufashe umukure mu bigeragezo dore satani yamwihambiriyeho mana uri imana nyamana ko kuri igitangaza ntabwo nabona uko mbivuga dore yavuye mu ntara ikomeye yavuye ahantu cyane ndetse aje kureba abantu nkatwe kugira ngo tumwereke ko imana tugire neza mana warakoze kunkura mu butinganyi wampuje n'abantu benshi cyane wampuje n'abantu bankunda mana ndifuza ko n'uyu mwana w'umusore wamugeza ahantu hakomeye cyane nawe akaba igitangaza akaba ikiro ry'umugani mana ngiye mwaturiye yuko agomba gufashwa na buri umwe wese tutitaye ku cyari cyo dore mana afite ubumuga budasanzwe ariko nawe siwe ariko mana ndabigusabye ukomeze umurinde mu nzira zose agendamo kandi mana inzitizi zose zizagende ntizizamuhoreho kubwe imana ikomeze imube hafi abadukuriye kwe bose bakurikiye uyu mwana w'umusore ufite ubwana afite impano idasanzwe cyane yo kuri naririmba mukeneye kumufasha rwose kandi imana nasenze cyane ko nayo igomba kumugira neza mana ngiye mwaturiye yuko uno mwana w'umusore azagira iduka azagira imodoka aragendamo mwaturiye ko zaba n'umuhanzi unakomeye cyane ku rwego rwo hejuru mana ndabisenze cyane ngusabye ko uduha umugisha twembi uko turi hano kandi mana ntabwo tuzagutenguha nta nubwo tuzatatira igihango mana tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo amen alright byiza muvandimwe icara okay nari so ndagira ngo nshimire abantu bose badukurikiye ariko hagati aho ngaho dufite indirimbo nshyashya bita nzasarare ni indirimbo ya Hiro Eric twakoranye indirimbo yawe nawe yego ndagira ngo wenda Hiro adufashe akubiteho and then dusaba abantu kuba badushyigikira ikindi Hiro umuntu ubona yagira icyo amufasha akimufashe njye namufashije ibyo nshoboye kubera yuko njyewe niba nakoze audio na video ngira ngo wenda ubushobozi bwanjye ntacyo Hiro abuveba ikiba gisigaye ni na imirimo y'Imana ko twizera Imana ikindi n'ibiremwa by'Imana yaremye n'abantu Imana yaremye so Eric reka tukubwire nugira icyo uzabona uzaduhamagara ati byagenze neza uratanga nimero aza gutanga nimero ye narayivuga ariko no kwisikira yego none ndabigushyeje kandi karutsi imbere yawe zanye amashimi aribyo wankureye byarenze bishi hari abo twavukanye ututakiri kumwe kuba nyiriho si uko ndi mwiza cyane ahubwo n'urukundo n'imbabazi zawe ibyo warabindebesheje nange ndakumenya zahora ndirimba izina ryawe yose
Big town, Chicken News, go beat a show. So guys, niba dufashije baba streaming yo ndirimbo iri kuri all platforms urubuga rwo rwose rucuruza umuziki iriho ikindi banadufashe by the way channel yawe iriho iriho kuri Benovu yo ndirimbo bayita nzasarare ikindi none kandi bajye muri comment barebe iki yawe barebe muri comment link so reka Eric abanza tanga nimero ze ubundi tumikira badutumye na Mr Kayus nawe avuge uburyo mwakiriye uburyo mwakiriye mama mugira kuko ngwari sende yahinutse yari ariko yuri kidufashe ngwari ngori sauni iki wari hari ngwari sauri yahindutse wari power wari sauri yahindutse power kuko abantu bavuye mu kigongo na muco kiwaba baza bafite amagambo abiri hari wari umujura ahindutse umuntu muzima urumva kandi nanone Daniel ari mu rwa rw'intare yahamagaye imana marayikira muri haleluya arabatse umushumba ni umushumba ni Yesu ari we ni mwe imana imana mama muri mushya wagi mucika so Mr Kayus imana ni iyi aho wavuye bamuvuze mu mugani Kayus ari mu rwa rw'intare ari mu butinganye ari mu busamwe bukabije ari mu yoje bwenge ari mu nzira itagororotse igoramye ubu Kayus yahamagaye imana mareka aramurinda Kayus how do you feel urimbite kakanya uburyo umeze I'm feel okay ndashimira imana aho ngeze ubu nkuko bivuze nyene ngiye nari impambirijwe iminyura ya satani kandi ndatekereza ko nkiri mu rwobo nta n'uwandwaniririye abenshi barazaga ati kiragapfa nabi ariko imana yabindindiyemo ya na utanye imana kwiheba rero ngiye nicyo nabwira abadukurikiye kandi n'uyu muvandimwe nahuye nawe afite impano ikomeye cyane ahubwo muze tumube hafi rwose duhora rwo dushoboye tumufashe natwe twifashije ariko kubera imana ibizaduha ubushobozi sibyo ariko araririmba neza cyane ku rwego rwo hejuru kandi nizeye ko nawe ahageze ubu ngubu ni kubera imana hari n'ahandi azagira rero kandi nimba atanakijijwe akizwe guhera uyu munsi kuko yahuye n'umukristo yahuye n'umupasiteri Prophet Kayus nanjye ntago nari norohewe nyine muri rwa rugendo rw'ubutinganyi ya nari kuzapfira nabi nari kuzasinzikarira ariko imana iracandinzira n'isaha yamfashe ukuboko
ibibiliya nyigenda nako ari imbundi imana yampaye kurasa abanzi banje bangendaho no kurasa babazimu bishatse kuvuga ngo igenda rinzwe cyane nko kwayivuze ya thank you saza izembo gamuzugira mu buzima bwa bwa buri munsi murakoze buzima bwa buri munsi ubwo bitewe n'ubumuga ufite bwo kutabona imbogamizi zawe za buri munsi ubura nazo ya imbogamizi ni nyinshi bogamizi ni nyinshi nubwo nizeye neza yuko Yesu ntakintu adafite gisubizo aravuga ngo musemu zahaba kandi mukomanga muzakinywa amen ya rero nkuko mubireba ndacyari umunyeshuri ariko mu kuba umunyeshuri birumvikana imyaka ngezemo nagari yo kuguma mu busiribateri rero niyo mpamvu bura mu byifuzo mfite oya ari bibanziriza umufasha kuko umufasha na ya icyambere ni ukugira aho kuba kugira aho kuba buriya ufite ahuba Land Rover ataza gukomangira cyangwa nayo wana yabuze mbere na mbere ufite ahantu ho kuba wisanzuraho Imana yaguhaye iyo ni intambwe ya mbere ikomeye ikindi cya kabiri buriya nkunda kugorwa nanone n'imibereho mu myigire yanjye nkunda kugorwa n'imibereho mu myigire yanjye nk'uko muyibona ku muntu ufite ubumuga wo kutabona kabone niyo waba uhabwa brusi y'ibihumbi mirongo ine biza ku kwezi ibihumbi mirongo ine bitewe n'aho isoko riba rihagaze ni ibintu bisa nk'aho bitari related cyane rero imibereho ikunda kungora kongeraho ko hari ibikoresho nkenerwa mu burezi bwacu kuko twebwe dukenera facilitation zihariye ugereranyije na bano babona wewe wafata ikaramu ukandika ikaramu n'igitabo ariko njyewe kwandika nkoresha computer kandi iyo computer ntayo urumva yuko izo ni imbogamizi ikindi buriya birangora ko okay wenda su kwisumbukuruza ariko buriya na transport irangora ariko nzi neza yuko bitewe n'inzozi nigize kurota kandi buriya nge nizereramo mu ijambo ry'Imana nigize kurota mfite imodoka yanjye bwite Mane zaye gwe brother man akora yeah. Nabisenge na nabisenge hanyuma sinabivuzemo twahuje inzozi wabyumvise hanyuma ikindi icyo kikunda kungarukamo buriya yego nubwo ndi umukene ariko nanone hari abandi mbona nkumva nanjye birambabaje nkumva birambabaje bivuze ngo rega kubona nagari ayo maso y'inyuma y'umubiri ufite amaso ariko nimubone ya rero ubwenge ko ntabwo mutekereza ya nubwo utareba ariko amaso ya roho arareba aya roho arareba buriya ahantu ntuye Nyagatare cyangwa aho ncumbitse nyine Nyagatare hari abantu bajya baza gusaba ariko natekereza yuko basi nubwo nge bidahagije ariko nabibonye nkumva somehow bikambabaza nk'aba nubwo bidahagije ariko nzi neza yuko nuza tugasangira iri funguro ridahagije sibyo biba bitandukanye nuko wari kuburara udakoze ku munwa yurike bahe namba yawe ubundi kadusoze bahe namba yawe ariko baravuga ngo habwirwa benshi hakumva beneyo mwababyeyi mwe mureka gufasha abadakwiye gufashwa kandi ufasha nabazafashwa uno munsi ubayeho neza ejo nanjye njye mbayeho ubuzima wenda nishimye ko yurike ameze ariko ejo ni heza uze gutekereza mu kadi yo gusoreza ku ndirimbo ku marembo ndi umusilamu ariko ngo ndirimbo yitwa ku marembo ejo hezeye mbonye kuko njyewe ntago numva ngo ngura n'umukristu n'iki njye numva ubutumwa nyuma yaho uraza kwisoreza tubwiye namba zawe urumva na whatsapp zawe ariko hari akantu Benovia ngomba kumutamo abanza akansobanurire yavuze ngo mashini niyo akoresha
yenkibaza katabona amashini azandika te na telefone arayikoresha na chatting na posting kansuze umuntu areba na stati kansuze umuntu twabahize no stand aha rwose namusuhuje musa gatsane ute uzi numero zawe hanyuma mare mbaje twigendera numero yanje ni 0 ya numero yanje ni 0 karindwi 0 karindwi tugomba kuzatangira Umunani gatatu kabiri Umunani gatatu kabiri Gatandatu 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 Icyenda gatatu kabiri Icyenda gatatu kabiri Zeru karindwi Zeru karindwi Umunani gatatu kabiri Umunani gatatu kabiri Gatandatu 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 Icyenda gatatu kabiri Icyenda gatatu kabiri Nimero wanayibona no kuri WhatsApp No kuri WhatsApp riho n'abari hanze y'Rwanda mukoreshe please Yeah Uteranya magana mirongo itanu Magana mirongo itanu Nimero abantu baje kumenyera Yego Agataho ngaho rero isi ya Kamurema Urakoze cyane ariko nitwa Isaka manager mugabo dukeneye abantu Isaka manager ariko muremba ari cyariga giye ariko nyine urumva munatwitse kubaka izina cyangwa ntakiraho ngo Isaka muremba ariko ni Isaka manager so Isaka rero manager impamvu nyine nange ngushimira nabanza gushimire ibinyamakuru byagiye bidufasha ikimashimira umuntu wari wese ikindi cimira by'umwihariko Bwana Jini ku isi yose ukora ko niyo company irimo kudufasha mu bisi yanjye nako kubwira tukira kinyobwa cyangwa kugizengurutse mu bayo eh shaka no kugisogongeraho abwo boss ababyumva Nyabuneka urebe bo. Icyo kinyobwa kigeze kubaho. Ubona kimwe ariko nanye nakemera nkira. Oya nakazi. Ngiye njambira abantu ngo kwamamaza nakazi. Nakazi nk'akari ko. Ariko kinyobwa ni cyadanje. Ariko nanone ku bana bari bari munsi y'imyaka 18 nago bemerewe umugore utwite kunywa ugatwara nago byemewe. Icyo gihe BNG nago ubigenewe ariko abandi bose batari muri abatuvuze. BNG ni ku isi hose. Kimera mfite umukiriya wanjye bita Rujama Phones Shop akora mu mugi ka Free Zone. Shaka smartphone, iPhone cyangwa iPhone na shaka telefone zimeze neza. Cumi na gatatu Pro Max iyo nini yari Rujama nawe ubwo ngo yagukoraho iki nanone ndi gushishikariza abantu kugira ngo wenda abantu aza gutanga nimero abantu bashaka kuzajya gufasha dufite gahunda kujya gufasha mu kwa 12 abana b'impfubyi batabasha nyine nabo kugera kuri ka regime nyine bazaca muri iyo groupe bazaca groupe nimero ni 0788 2569 63 iyo groupe yitwa ubumuntu cyangwa se humanity abantu bose bafite ubumuntu bashobora kwiyunga kuri twebwe tukajya gufasha abo bantu mu kwa 12 nzabahereza amatariki nararirimbye ngo icyangire umuntu gitara gahinda uzima mvamva bivuze se nuko bamwe na bamwe badafite ubumuntu arabisi ariko ufite ubumuntu waburi yo mwisi isiya nizere ko tuba turi kumwe ndahari shaka kwa 12 nzaguhamagara na kamera za imana nize ubuzima uno mwaka nunjyane wo kabyara oya reka ntabwo dufite urubanza rwo gupfa reka ikindi rero reka mbashimire cyane imana ibaho umugisha Hero Eric sinzi indirimbo bamusabye and then mare mbo yijaje mbo Nawe dute mari kuturirimbire ho gato ya kuri yo ndirimbo Sharame nawe arakunesa tukarira twibuki bacu gatangira no nashira mu mitima yacu yari yuzu yagaye kayus kuko na mutaba twarimbire Sharaga kumugize yigabironi Tukarira viruzi wacu Imitima, imitima yacu yari yuzuye agahinda Kuko nta mutabazi twari dufite Tukarira Tugapfukama dutakira Uwiteka Aratwibuka, aratwibuka Dukiza amaboko yabatujyanye yabatujyanye iminyago aradutahura ngeri isi yoni kubw'ubuntu tuzarira tuzafata urugendo rurerure tuzurira tuzurira imisozi tujyanye itanu tujye gutamba ibitambo byinshi all right okay turabashimiye tuzafata urugendo rurerure tuzurira tuzurira imisozi iteganye igitaniro tujye gutamba ibitambo byishimye turabashimiye mwese mukurikiranye big town turabashimiye mwese muri Kigali niyonzi 500 twavuze byinshi turacyariho kubera imana turacyariho kubera ko imana yatweretse amaso y'abakinyaguzi bakatubonamo beza
turashimira abanzi bacu mukomeze mutwange mwese umushaka wose uswe mukabyanga mubireke kubera imana niyo ishobora byose imana niyo nkuru itanga amapfa nitanga abahira ni big town kigenuje 5 ndi kumwe na Benovia shaka maragenda cyari hano bindi biganiro nakagaruka twifurize umuhanda mwiza umuvandimwe Kigali Nyagatare ka kino kiganiro kizabyara amata kuko amavuta twatanze shimire abakameramani bose amajwi n'amashusho nayabo tubuze amajwi n'amashusho n'ibyabo twebwe dufite ingunguru 180 z'amagambo Benovia afite ingunguru 190 n'izirenga urumva ngomba kwicara nkiga wagwane tuzasubira ubutaha big energy big energy